w'abayobozi b'ibigo by'imari iciriritse. Ni umwiherero ngarukamwaka uhuza abayobozi b'ibigo by'imari iciriritse mu Rwanda. Tugiramo nk'ibyiciro nka bine mu bigo by'imari iciriritse. Tugiramo izo bita microfinance banks mu gihugu n'eshatu, tukagiramo limited companies, microfinance zifite forme ya limited companies ni 18, tukagiramo sako cyangwa amakoperative yo kubitsa no kugurizanya ari muri gahunda y'umurenge sako angana n'imirenge yo mu Rwanda ni 416, tukanagiramo n'amakoperative yo kubitsa no kugurizanya atari muri gahunda y'umurenge sako agera muri 22, yiganje cyane cyane ahantu haba inganda z'ibyayi, ahantu ariko harimo n'andi atari ayo mu nganda z'ibyayi ageze kuri 22. Tuba turi hano rero, twaje hano tuhamaze iminsi 2, turaza tukaganira ku cyerekezo cy'uru rwego rw'imari, tukamaze tukareba aho ruhagaze, ibyo rumaze kugeraho, tukaganira ku bibazo bihura nabyo, tukanaganira kuri opportunity, ku mahirwe ahari ashobora gutuma ibigo by'imari birushaho gukora neza. Ni umwiherero wagenze neza kubera ko niyo turi kumwe gutya, ibigo biba biri ku bigero bitandukanye byo gutera imbere. Haba harimo ibigo bimaze gutera imbere rwose bigeze ahantu hashimishije, haba harimo ibindi bikiri mu nzira yo kwiteza imbere. Icyo gihe iyo abayobozi babyo bicaranye hari ibyo bungurana, bakungurana ibitekerezo, bakungurana ubunararibonye kugira ngo barusheho kugeza serivisi z'imari iciriritse zinoze ku bagana ibyo bigo by'imari. Imwe mu mbogamizi twagize nk'urwego rw'imari iciriritse ni nko ku kijyanye no gukoresha ikoranabuhanga cyane. Iyo urebye aho isi igeze, ni ngombwa ko ukoresha ikoranabuhanga mu bintu byose. Muri serivisi z'imari ho rero ni ngombwa cyane cyane ko kugira ngo ubashe kugera ku muntu umugezaho serivisi aho ari atagombye gukora urugendo rurerure, ikoranabuhanga ni ngombwa cyane. Twabigizemo imbogamizi kubera ko imishinga yari igamije guteza iryo koranabuhanga imbere yaradindiye kubera abafatanyabikorwa bari bayirimo. Ariko icyo twishimira ni uko kugeza uyu munsi umubare w'ibigo by'imari iciriritse byakoraga mu buryo butarimo ikoranabuhanga ugenda ugabanuka, byaba muri izo koperative zo kubitsa no kugurizanya zitari murenge sako nababwiraga. Ubu inyinshi zimaze kubona ikoranabuhanga riciriritse. Turacyarwana no kugira ngo rinoge kurushaho. Ufashe no muri koperative zo kubitsa no kugurizanya noneho zo muri gahunda y'umurenge zitwa umurenge sako, nazo icyerekezo cyo kuziha ikoranabuhanga cyaratangiye, rirahari. Harimo ibigo nka 3 bimaze byakorewemo igerageza, ubu uyu munsi birakoresha ikoranabuhanga. Ibyo ni imirenge 3 wa Gisenyi haturi, wa Rutunga muri Gasabo, n'uwa Kanombe muri Kicukiro. Iyo mirenge niyo yakorewemo igerageza ry'ikoranabuhanga, birimo biragenda neza. Twizera ko nyuma yaho noneho bizagera no ku bandi basigaye, bityo serivisi zikagera ku bo zigenewe mu buryo bwiza bukoresheje ikoranabuhanga. Iyo ni imwe mu mbogamizi twahuye nayo ikomeye, ariko nk'uko nari mbivuze habonetse ingamba zo kurwana nayo. Ahangaha twagarutse ku bintu byinshi, cyane cyane ikintu twagarutseho ni ukubaka ubushobozi bw'ibi bigo by'imari kugira ngo birusheho gutanga serivisi zinoze byubakiwe ubushobozi. Twagarutse ku bushobozi bakeneye n'uburyo bwaboneka. Hari abafatanyabikorwa bamwe twaganiriyemo bajyanye nabo, badufasha muri urwo rugendo rwo kubaka ubushobozi bw'ibigo by'imari. Icyo ni kimwe mu bintu binini twaganiriyeho ahangaha. Ikindi ni twunguranye ibitekerezo ku bijyanye n'imibare. Iyo urebye imibare ikwereka uko ibigo by'imari bihagaze, harimo bimwe muri ibyo bigo by'imari ureba ku mibare ugasanga ntabwo birimo bitanga amafaranga uko byakabaye biyatanga, ugasanga amafaranga aracyarunze ku makonte. Ibyo nabyo twabigarutseho mu rwego rwo guhwiturana. Ntabwo ndi buvuge ngo ni ibihe, ariko hari ibyo twabonyemo bikeneye guhwiturwa kugira ngo ya mafaranga bayageze
bayageze ku bagomba kuyakoresha, kuyabyaza imishinga, abaturage bakeneye kwiteza imbere, bakeneye amafaranga babagereho. Hari abicara bakaguma mu biro byabo barindiriye ko umukiriya cyangwa umunyamuryango aza akamusanga amusaba serivisi. Abo nabo twongeye kubabwira ko bashobora gutera intambwe, ahubwo bagasanga ba bantu n'abagitinya gukoresha inguzanyo bakabatinyura. Harimo ibintu bitandukanye, abanyarwanda baturutse mu byiciro bitandukanye bazabasha kubona produits zitandukanye mu bigo by'imari. Ngira ngo ibyo tuba twaganiriye aha byinshi bihita bivamo ibisubizo. Hari icyo umwe avuga ugasanga mugenzi we ahise avuga ati icyo ngicyo gikemuka muri ubu buryo, kandi bigahita bigira ibindi twagiye tubiganiraho. Hari ibyo baba bakeneyeho ubuvugizi, tugiye gukomeza gukorera ubuvugizi. Nk'ikiguzi cy'umutekano ku bigo by'imari kiracyari hejuru. Amasosiyete atanga serivisi z'umutekano ku bigo by'imari aracyaca ikiguzi kiri hejuru. Icyo ni ikintu tugiye gukorera ubuvugizi. Harimo ibintu bitandukanye, ariko nk'uko nigeze kubivugaho mbere, ikintu twibanzeho cyane ni ukubaka ubushobozi bwabo bw'abatanga izo serivisi, noneho no kureba n'uburyo n'abagana izo serivisi nabo baganirizwa kugira ngo babashe gukoresha izo serivisi mu buryo buri responsable, nk'abantu bahuguwe bazikoresha bakazikoresha neza. Cyane cyane icyo tubakangurira ni ukubigana, kurushaho kubigana. Umuntu n'uwumva icyo ashaka gukora kitarasobanuka neza mu mutwe, atekereza yibaza niba cyakwakirwa, nta bundi buryo yabimenya atinjiye muri cya kigo cy'imari akavugana n'abakozi babishinzwe bakamugira inama. Ikindi kimwe mu byo tuganiraho n'abatanga izi serivisi ni ukubakangurira nanone nabo kunoza. Hari icyo twita imari idahutaza. Imari idahutaza ni ukuvuga ngo abakozi bo mu kigo cy'imari bishyire mu mwanya w'umukiriya ubagana, hanyuma icyo bifuza ko cyamera neza cyose, niba ari ukumuha amasezerano ari mu rurimi yumva, niba ari ukumusobanurira buri kintu cyose kigize produit bagiye kumuha, kugira ngo hataba ibyo azavuga nyuma ati sinari narabimenye. Niba ari ukumuha uburyo umuntu ashobora gutanga ikibazo. Niba hari igihe baguha serivisi ntuyishimire, ukagira uko wabatanga ikibazo, ukagira umurongo wabo wa telefoni, kaba agasanduku, kaba ibaruwa, cyaba ibyo bintu ibigo by'imari byakanguriwe kubishyiraho kugira ngo bibashe gutanga serivisi z'imari zituma zidahutaza. Niko tubirezima, babyita responsible finance mu ndimi z'amahanga. Serivisi z'imari zirengera uburenganzira bw'umuguzi kurusha uko zita cyane cyane ku burenganzira bw'utanga iyo serivisi. Ibyo ibigo by'imari birabyiteguye. Igisigaye ni ukugira ngo abanyarwanda muri rusange bagane bya bigo by'imari n'imishinga itandukanye bafite bashaka kwiteza imbere. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Dative Nzasingizimana, nkaba ndi umuyobozi mukuru wa microfinance yitwa Dutera Imbere Microfinance PRC, imwe muzi iteza imbere umugore w'umunyarwanda. Nka microfinance dutanga serivisi z'imari iciriritse, ni ukuvuga kwakira ubwizigame bw'abanyamuryango no kubaha inguzanyo zitandukanye mu byiciro bitandukanye bitewe n'icyiciro barimo, ariko cyane cyane twibanda ku bagore baciriritse n'abanyarwanda b'amikoro aciriritse. Ibiganiro tuvuyemo biri mu rwego rwo kubasha kwicara hamwe nk'ibigo by'imari iciriritse, birimo microfinance, birimo imirenge sako, biri n'ibigo twita imirenge sako, amasako atari imirenge sako. Hanyuma twicara hamwe uko duhuje misiyo, tukaganira, tukareba mu rwego rw'imari iciriritse ibikorwa twagezeho, tukareba n'icyo twakora kugira ngo turusheho guteza imbere ubukungu bw'igihugu, tukareba n'imbogamizi twagiye duhura nazo umwaka utambutse, tukaganira, tukungurana inama mu buryo ki twarushaho gukemura ibyo bibazo kugira ngo abo duhereza serivisi abone serivisi nziza kandi inoze. Rero ni ihuriro riduhuza, riraza rikareba ibyo microfinance zikora,
rikongera rikareba ibyo imirenge sako ikora, rikongera rikareba ibyo andi masako atari imirenge sako akora, bakaganira na buri rwego kuko twese nk'uko nababwiye misiyo ni imwe, hanyuma bakaduhuza akavuga ati hano twasanze iki kibazo ariko aha nta gihari, tukabagira inama ku buryo na hariya hari ikibazo bagikemura, hari twasanze imbogamizi ariko muri iyi segiteri ya microfinance ntayihari, ni gute mwabafasha kugira ngo nabo bakemure icyo kibazo tukubakana. Ubundi iby'ingenzi twifuza kuri Amiri, ibyo dukorera ni byinshi, ariko ikintu cya mbere ni ubuvugizi, advocacy, kuko Amiri nk'ihuriro duhuriyemo biroroshye ko ijya muri minisiteri runaka dukorana, ku mufatanyabikorwa runaka dukorana, kuri banki nkuru y'igihugu, bikabwira iti muri segiteri ya microfinance dore ibikeneweyo, bikihuta kutugeraho kuruta uko buri wese muri twe yajyayo. Icyo ni icya mbere cy'ubuvugizi. Icya kabiri ni amahugurwa. Mu by'ukuri kugira ngo tubashe gukora izo nshingano neza nk'uko nazibabwiye, dukenera amahugurwa. Dufite abakozi batandukanye, ntabwo aba ari twe nk'abayobozi gusa tuyoboye ibigo, dufite abakozi bo hasi dufatikanya bakeneye kongera ubumenyi. Icyo gihe rero kugira ngo buri kigo cy'imari cyiterure, kiyobore, cyitegura amahugurwa, iyo biteguye ku rwego rwa Amiri bagatumira ba bakozi ba cya cyiciro, bitanga umusaruro kurushaho kuko aba ari akazi kamwe bakorera mu bigo by'imari bitandukanye, babasha ayo mahugurwa arushaho kugenda neza kandi akagera kuri benshi icyarimwe. Hanyuma ikindi cya gatatu nk'uko nari mbivuze mu bijyanye n'abafatanyabikorwa, muri segiteri ya microfinance harimo abafatanyabikorwa benshi, ugasanga umwe arinjira mu murenge sakuyu, undi arinjira mu wundi, undi araza muri microfinance, undi akajya muri iriya, bikamera nk'akajagari. Ariko iyo abafatanyabikorwa bose banyuze mu irembo twita Amiri, bakavuga ati jyewe nje guteza imbere abagore, bamenya aho baberekeza, nje guteza imbere abantu b'abahinzi cyangwa se aborozi b'inkoko cyangwa aborozi b'ingurube, icyo gihe Amiri birayorohera kuyiha irembo yacamo, ikamenya cya cyiciro cya sako cyangwa microfinance bakorana nayo, batagiye buri wese yinjira ngo nibaye akajagari, bityo bigatanga umusaruro mwiza. Uyu mwaka uraba mwiza cyane, ni akarusho ko tukoze iyi nama mu kwezi kwa mbere, twarebye ku mbogamizi zabaye umwaka ushize n'imyaka yibanjirije, twafashe ingamba zo kubikemura. Uyu mwaka wa 2020 uraba mwiza cyane mu gutanga umusaruro, ari kuri twebwe nk'ibigo by'imari mu bijyanye no kunguka, ari no ku bagenerwabikorwa bacu mu kubona serivisi inoze kurushaho. Urubyiruko usanga haracyari ikintu kimeze nk'ikibazo, ariko imbogamizi ya mbere urubyiruko rukunze kugira ni uko bavuga ngo ibigo by'imari byaka ingwate, urubyiruko rwinshi nta mitungo ruba rwakagira, nta gishoro ruba rwakagira. Mu byo tuganiraho rero tureba no kuri porodagiti dushobora guha urubyiruko zidasaba ingwate, zidasaba igishoro gihambaye cyane, no kubegera tukabahugura. Ntabwo najya mu rutonde rwa poroduwi tugenera urubyiruko, ariko icyo nacyo twakiganiraho tunagitekerezaho, ku buryo muri ba bantu duha serivisi n'urubyiruko cyane cyane kari rwinshi mu iki gihugu, izo mbaraga z'igihugu narwo ruzibona muri serivisi za microfinance, tubagenera cyane cyane izo poroduwi zidasaba ingwate, zidasaba igishoro kinini, ahubwo tubasaba kwishyira hamwe bagahuza imbaraga kugira ngo tubashe kubaha amafaranga bakoreye tutabagoye, tutabasabye ibyo badashobora kubona. Reka tubashimire cyane. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Nitwa Byukusenge Kandida, ndi umucungamutungo wa Saka Intwari Safi. Twahuriye ahangaha rero mu mazi iminsi muri ibi biganiro mwungukiyemo iki? Ibi biganiro byari bifite umumaro, ni retirete idasanzwe. Amiri yahamagaye abafatanyabikorwa cyangwa abamambure bayo kuduhugura ku bintu bitandukanye, ariko icyo nungukiyemo ni uko dufite umuntu utuvugira ku bafatanyabikorwa bagiye batandukanye. Tugira abantu benshi baba bashaka kuza gufinansa muri sako, ariko rimwe na rimwe ugasanga amasezerano babogamira uruhande rwabo. Rero icyo nungukiyemo ni uko mu rwego rwo kwirinda nyine abo bose baza bashaka guharanira inyungu zabo, tuzajya twegera Amiri nka asosiyasiyo iraha itureberera, ikadufasha mu gutereta ayo masezerano. Ikigaragara cyo uyu mwaka wa 2020 tubona hari umusaruro ufatika tuzungukira kuri Amiri. Hari amahugurwa ateganyijwe,
hari uburyo bushyashya bazatwigisha twatangamo inguzanyo ku buryo n'abantu b'aho dutuye bazagenda bungukira kuri amiri kuko hari ibindi bintu yatwigishije bitandukanye. Nitwa bapfa kwita Vincent, nkaba ndi manager wa Kopeka Impamba ikora mu karere ka Gisagara y'abahinzi b'umuceri, ikora mu karere ka Gisagara Huye na Nyanza. Mu bijyanye n'imiyoborere, inzego z'ubuyobozi uburyo zakoraga twahuguye uburyo twabafasha gutera imbere imiyoborere yabo, none icungamutungo rya koperative cyangwa rya sako muri rusange nabo twabonyeho uburyanama n'inama zitandukanye. Bigiye gutuma tugira ingamba dukoza mu kazi kacu ka buri munsi, gufasha abakozi gutera imbere, gufasha abakozi gukora akazi kabo ka buri munsi mu nguzanyo, bakirinda ko inguzanyo bazitangwa nabyo ngo zidakererwa, mu icungamutungo abakora bagahugurwa bagakurikiranwa buri munsi ku munsi, none tugateza imbere n'abakiriya bagakunda ikigo cyabo muri rusange. Ibyo bizagirira iki akamaro umunyarwanda muri rusange? Urumva umunyamuryango nakunda serivisi z'ikigo cy'imari azayigana bamuha amafaranga yiteza imbere mu buzima bwa buri munsi, yaka amafaranga ajye kuyakoresha yunguke, niba afite inzu imwe agura indi, agendera ku igare agure moto, n'afite nk'imwe agure ebyiri. Urumva iyo ikigo cy'imari amafaranga y'inguzanyo abasha gutera imbere mu buzima busanzwe buri munsi muri development economic cyangwa social. Icyo umunyamuryango bimusaba si ngombwa akinguzanya muri banki, nubwo yaba afite amafaranga yakugira ngo yabike mu rugo cyangwa yapfusha ubusa, amafaranga afite mu mufuka apfa ubusa, ariko aganye icyo cy'imari akabitsa ayo mafaranga asa nk'uyibagiwe, none akazakina yabaye menshi. Ashobora guteza ku amafaranga y'inguzanyo ngo agure ihene, agure inka cyangwa agure umurima, ariko yizigamye ko amafaranga asa nk'uyibagiwe, nyuma y'amezi runaka azabona amafaranga yagwiriye akajya kugura inka amafaranga atagujije. Birashoboka cyane. Cyangwa ntabwo dufasha abakiriya gusa ngo baze bafite inguzanyo, turabakangurira kwiteza imbere bizigamira ngo babyaze umusaruro amafaranga yabo bafite, umutungo wabo bafite atari inguzanyo muri rusange. Dusoreze kuri iki agaciro ko kwizigama mu iterambere ry'umunyarwanda bivuze iki? Agaciro ko kwizigama ni ukurinda umunyarwanda gusesagura buri munsi, aho amafaranga yazigamye akazakina ikindi gihe akenereye. Murakoze namwe.